Kayi hayi bakunzi ba Mr. Joy nda TV nkuko dusanzwe tubagezaho amakuru gatanu kuri gatanu reka makuru yacu tuyahere mu gihugu cya Uganda no mu gihugu cya Kenya ndetse bikaba bivugwa ko ubu ngubu M23 yatangiye gutuma Perezida Tshisekedi yijundika abantu benshi cyane ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ngo Tshisekedi yatangiye kujya yijundika ibi bihugu uko ari bibiri bimwe birenze ukwemera ndetse bikavugwa ko ari byo biri gufasha M23 ndetse ayandi makuru tugiye kubagezaho nuko Perezida Tshisekedi yateguye ko hagiye kuba intambara yeruye ndetse ikaba yaraje kubyemeza ndetse no kubishyiraho akadomo bikavugwa ko byanze bikunze ngo atare ashira uyu mwaka hatabaye intambara hagati y'igihugu cya Congo ndetse n'igihugu cya Uganda ndetse bikavugwa ko ubu ngubu bigiye gushyirwa mu giro ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ubu ngubu bagiye gukozanyaho wakwibaza impamvu Perezida Tshisekedi ahisemo kujya gushora intambara ndetse n'ubushotozi ku gihugu cya Uganda kandi aho yatakogwanye n'umutwe wa M23 abashe kuhashya ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ameze nk'aho byamucanze ndetse bikaba bivugwa ko ubu ngubu ari gushyiraho yemeje akanashyiraho n'akadomo ko igihugu cya Uganda aricyo kiri gufasha umutwe wa M23 bigatuma uyu mutwe ugira imbaraga nyinshi cyane ndetse bakaba barimo banabagurira ibikoresho na kubishidikanyaho ni ibintu bimaze kwizerwa ndetse buri muntu wari wa wese amaze kubimenya ko igihugu cya Congo ko kirimo mu buyobe bwinshi cyane bukomeye cyane ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ibi bintu bimaze kuba bikaba bivugwa ko byanze bikunze M23 noneho yiyemeje kurwana ndetse inkundura bikavuga ko noneho uyu mutwe waraje kwerura ubu kuri aya masaha tuvugana nuko agace kabonagana ndetse na za Kicanga ndetse na za Kirorirwe ndetse na teritwari y'Imasisi ubu ngubu M23 imaze kuyigarura ndetse bikavugwa ko byanze bikunze ibi bintu bimaze kurenga urugero naho ndubagezaho amakuru ni Mr. Joy ndakimwe nkuko nakijya gihinduka muri kuri iyi sheni yacu ni Mr. Joy inda TV mwebwe icyo musabwa ni gukora sabone cyangwa se subscribe mu buryo buboroheye ndetse bikavuga ko byanze bikunze ubu ngubu Uganda nayo yiteguye kurwana n'igihugu cya Congo ko izi ingabo zidateye ubwoba mu buryo bumwe cyangwa se mu bundi amakuru yandi tugiye kubagezaho nuko Perezida Tshisekedi yaje gutangaza amakuru atari meza ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze umutwe wa M23 hatarashira amezi atatu uyu mutwe batawuranduye mu gihugu cya Congo nk'uko bisanzwe ndetse bikaba binavugwa amakuru dusotseho mu kanya nuko M23 izamuye ibitwaro bikomeye cyane ndetse mu gace ka Kirorirwe ndetse no mu kandi gace gakomeye muri teritwari y'Imasisi ubu ngo hakaba hari umutekano usesuye ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze M23 mu duce yari yarafashe 2013 ubu ngubu igiye kutwigaruriza bitarenze mu minota ingahe ndetse bikaba bivuga ko abacancuro benshi cyane bamaze guhondagurwa n'ingabo za M23 Soruta Makenga mu magambo yasoho yakomeye cyane ndetse mu bintu biza kuvugwa nuko yaje kugaragaza amagambo akomeye cyane ubwo yaje kugirana n'ibinyamakuru bikomeye Rwanda Tribune ndetse iki kinyamakuru cye bakaba gikorerwa mu gihugu cyo muri Congo ndetse bikaba bivuga ko Africa Intelligence kinge iki nacyo kikaba cyaje kunyuraho amakuru akomeye cyane ndetse bikaba bivuga ko ngo M23 yaje gukazwa umurego nawe ndubagezaho ya makuru mwe bw'icyo musabwa no gukora sabone mu cyangwa se mu cyongereza mukakanda subscribe mutibaje gukanda like hasiga bundi tukagenda nsanu kwa tsanu umwana wanyu ubo wahageze mwenye umusamariyano utarasama mu cyaha yandi makuru tugiye kubageza nuko Perezida Tshisekedi ubwo yaherukaga mu gihugu cy'u Burundi yaje kugirana ibiganiro na n'umuperezida w'u Burundi bajya bita Ndayishimiye Evariste ndetse bakaba baraje kuvuga ko byanze bikunze ingabo za East Africa Community Reforce Rwanda Reforce ikaba yaje kwemeza ko igomba kuzahashya uyu mutwe wa M23 asiga bundi bikaza kujya mu buryo byanze bikunze ko bitazarenza etariki 15 z'ukwa karindwi ndetse bikavuga ko ubu ngubu byaje gushyirwamo gahunda reka tubashe gushimira abasanzwe bakora support kuri YouTube yacu ndetse bikaba bivuga ko ubu ngubu tumaze kugera ahantu kuba dukora cyane ntabwo ari ku bwacu ahubwo ni ku bwanyu nacyatuma tutabashimira ndetse bikaba bivugwa ko byanze bikunze Soruta Makenga ubwo yaje kugirana ibiganiro n'abanyamakuru ubwo baba bari ku rugamba rukomeye cyane ndetse
akaba yaraje gutangaza ko kuri izi saa ubu ngubu bagiye kugwana, ndetse bikavugwa ko ubu bagiye gukora agashya katigeze kabaho muri iki gihugu cya Congo. Ubu kuri izi saa nawashidikanya ko muri bukwavu ubu ngubu hagiye kugabanywamo inshuro ebyiri, ndetse bikavugwa ko Congo igiye gucikamo ibice bibiri bitewe n'uko hatari amasezerano batarimo bahuza kuri izi saa, ndetse bakavuga ko ubu ngubu byaje kwemezwa ubwo Perezida Tshisekedi yaje kugaragaza amarangamutima ye, ndetse no kuvuga ko uyu mutwe wa M23 kugira ngo ubashe kugira imbaraga ukomeje gufashwa n'ibihugu hijya bimwe na bimwe bitandukanye, ndetse bikaba bivugwa ko kuri izi saa ubu ngubu byaje gukazwa umurego. M23 nuko dusanzwe tubagezaho amakuru nayo ikomeje gufunga umutwe, ndetse bikaba bivuga ko ubu ngubu ari umutwe ukomeye cyane. Wakwibaza impamvu umutwe wa M23 ukomeje gukara ndetse ukaba umaze kugira imbaraga zikomeye cyane, kandi wakwibaza impamvu babasha kubavutura ndetse bagahondagura izi ngabo za FARDC, ndetse bikavuga ko byanze bikunze ubu kuri izi saha ibintu bimaze gukazwa umurego. Wakwibaza impamvu uyu mutwe kubita izi ngabo za FARDC, ndetse bikavugwa ko byanze bikunze bigomba kuzasubirwamo. Izi ngabo za M23 ntabwo zirenze igihumbi, ariko zikomeje gukora amateka atigeze abaho mu buzima, ndetse ubu ngubu kuri izi saha bamaze kugira amarangamutima akomeye cyane ku gisirikare cya FARDC. Ubu abacancuro benshi cyane bamwe na bamwe batangiye kujya bahunga, ndetse bakanabashuka n'ubwenge bakabanza imbere ku rugamba, akaba aribo bavutura buri saha n'umunota. Nkuko rero bisanzwe tubagezaho amakuru, nta handi uzasanga amakuru yize watari aha ngaha. Twebwe uko amakuru atugezeho niko duhita tuyabagezaho ako kanya. Mwebwe icyo musabwa ni ugukanda kuri ka kazogera kugira ngo buri cya kiganiro twa prodinze cyose kijye kibageraho umunota ku wundi. Nkuko rero dusanzwe tubashimira, buriya umuco wo gushima ni mwiza. Mwebwe reka amakuru yacu ni nk'aho agiye kugera ku musozo, ndetse nkuko twari dusanzwe tubagezaho aya makuru, mwebwe nta kindi musabwa ni ugukora ibyo twababwiye. Avugo Evariste Ndayishimye yaje kohereza ibatayo y'abasirikare benshi cyane bakomeye cyane, ndetse bakaba baje kurwana n'uyu mutwe wa M23, ndetse bikavugwa ko byanze bikunze uyu mutwe wa M23 udate we iyo ubwoba, ndetse byanze bikunze nayo makuru yaje gusohoka nuko ikinyamakuru cya Africa Intelligence cyangwa se ikinyamakuru musanzwe muzi cya France kitwa 20 Countries, ndetse kikavuga ko byanze bikunze cyaje kugaragaza amarangamutima yacyo ubwo makoro yaherukaga mu gihugu cya Congo akaza kuganiriza uyu muperezida, akavuga ko kugira ngo igihugu cye kizemo umutekano nuko agomba kugabanya izi nyeshyamba nyinshi cyane, ndetse akazirinda gukorana n'iki gisirikare cya FARDC, ari nayo mpamvu bakubitwa inshuro nyinshi cyane, ndetse ahasigaye ubundi bakagwa hasi. Kuri izi saha rero ayandi makuru tugiye kubageza nuko mu gace ka teritwari y'Imasisi, nuko ubu ngubu ibimodoka bimwe bikomeye cyane bya FARDC byagiye gutoragura imirambo yabo kugira ngo babashe kuyishyira mu cyubahiro, ndetse bikaba bivugwa ko ubu ngubu bimaze kurenga urugero. Akaryoshye n'akagaruka, ariko amakuru yacu tuyasoreza hano, yari Mr. Joy Nda TV.